uyu munsi rero nkaba nifuje ko tugiye kurebera hamwe ukuntu ushobora guhindura vitesse zikamica abantu benshi batwaye imodoka za manuel bazi ko guhindura vitesse bisaba gukoresha embrayage kujya embrayage gushyiramo vitesse bikamyo birashoboka gukoresha embrayage vitesse ijyamo ariko ntabwo wabivamo ntabwo wahindura vitesse 18 16 cyangwa 10 muri kanya ukarangira embrayage ntabwo byavamo ikamyo surtout itwa fura transmission zikunze kuba amakamyo menshi cyangwa se Allison aba ari automatique ariko itwa fura transmission ushobora guhindura vitesse y'ikamyo udakanajya embrayage icyo ugomba gucungana nacyo ni ugucungana na amaturi ya moteri ni ukuvuga ngo tour igihumbi na 500 ukuramo vitesse zikamanuka tour za moteri zagera ku 1000 ugashyiramo vitesse hari aho bigusaba ko urenza byibuze 15 wenda wikoreye imizigo myinshi cyangwa uri kuzamuka henshi ariko uko byagenda kose ni ukuvuga ngo hagati yo y'igihe cyo kuyishyiramo n'igihe bishyiramo hagomba kubamo ugomba gutakaza tour moteri 500 ni ukuvuga ngo kuva ku 1500 kugeza ku 1000 kuva ku 1700 kugeza ku 1200 ni ukuvuga ngo iyo wakisereye kugira ngo ukuremo vitesse ushyiramo indi ari uko akiserateri yawe tour za moteri zawe zigabanutse zikagera ku 1000 numva byumvikana tugiye kubireba muri video rero mu kanya kubatabizi rero yanjye ni boite vitesse isanzwe ifite ikinyarwanda najyaga numva bavuga ngo ni rumwe so yo kano kantu kari hasi ni amavitesi yo hasi kuva kuri rimwe kugeza kuri 5 wazamura hejuru ni kuva kuri 6 kugeza kuri 10 bivuze ngo uramutse uzi vitesi 5 nta kindi gihindukaho uretse ko ubanza ugashyiramo 5 ziri hasi aka kantu mucyongereza ni selecta mu gifaransa ni selecteur mu kinyarwanda ngo ni rumu iyo kari hasi ushyiramo bisanzwe waza gukenera kujya kuri 6 ukongera ukazamura ugashyiramo ibindi bishyashya ni ukuvuga ngo kari hasi iyi ni rimwe ni vitesi ya mbere kari hejuru nta kindi nanone ni hano niba byumvikanye